Tubane natwe utugirire neza uduhe ibihe byiza kuva dutangiye bino birori kugeza tubishoje ubwami bwawe bwururuke buri wese wakandagiye hano abone neza yawe kandi icyo duheje n'imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo ureke neza yawe yongere igaragare kuri buri wese kwatashye ubukwe bw'ikana bari gutaha ubwacu iki ni ikimenyetso gikomeye watangiriye mu ngo bya Edeni natwe tugisohoreje kuri uyu munsi n'ibyishimo n'umunezero w'abana bacu uhabwa icyubahiro Kristo mwiza ngaho bana n'abakwe n'abasangwa tunezeze kuva dutangiye kugeza dushoje kandi kiboneka hano cyose ukeze ugihumanure re kuyoboye gahunda umwambika imbaraga ndetse n'abari buze kuganira abari kuboneka mu biganiro bigiye kubera hano urakoze kutangiranye natwe kandi ugasozanya natwe ni mu izina rya Yesu Kristo amen. Zihe Mazimpaka Jones Kennedy uhagarariye umuryango wa Gakurujiste abatumirwa b'umuryango bashyitse hano amahoro twabahaye ikaze tubereka ibyicaro ariko ntabwo natinyuka ngo nakire kizigenza wari imbere uhibereye umwanya n'uwo ijambo ry'urihorana reka ntabwo duhuriyemo hagati niba ushaka niba amahire duhirirwe twembi uyu mura ntacyo waho burana yesu ashimwe cyane yesu ahabwa ikibaye haraho haraho arakomeye umwami w'abami nanjye nawe iwanyu muramwambaza cyane cyane rwose mukamuhimbariza cyane tukamuhimbaza ndetse tukanamwamamaza ngaho nterera agakorasi aho ngaho twese twizihirwe maze n'uwo twese tukabyinira icyo se uragira ngo aho amasaha ageze Mazimpaka ijwi ryanjye ko
ijari ntenguha ariko bahera kumaze gushimisha imana no muzagakiza yego aho hose mbamashe mwa fatisha na 50 muze gushimisha imana yego iyo nkikanyira ariko muri cyo kiciro ni 149 yego ntakunda ahantu hagira hati naho twatsi twose two mu isi twabwo gucuma twabanditse komera ubwo nawe urabyumva ni 157 cyane kwari we wahisemo kwari we wahisemo reka mbanze nkwakira ubwo ni 139 ni igitare negamiye ndabyo cyane rwose wagera kuri 251 munsi y'umusaraba yego aho ngaho nkashinga agati niho nzatura iteka reka mbaze nkwakire wa mfura we ndabizi umuhogo wawe numara kugubwa neza hashitse igikatsi turaza kudiha kubwo umwami wacu Yesu Kristo amen ugera oya ubuki ndacyabwira uracyarimo kubwumva ngira ngo hari icyahindutse se ariko niba cyaranahindutse ubwo akaboko ni kakandi karacyari kakandi karekare se cyangwa kagufi oya akubuki oya akaji kino mizinga yego urakoze cyane mazimpaka se uragira ngo iyo hiyongeraho intambwe imwe nari gucira akagwa nari rwose ariko umwana yari amaze kumbwira mu kanya ngo hari igitero ngo giteye kwa gakuru nibaza icyo gitero giteye kwa gakuru nahage ngo nari maze kubabwira ngo nimukenyere maze hasigaye tuze tubonane n'icyo gitero ariko ngizeye nyambura nimugaru ntuyebye gutya mbona ni umuryango wo kwa Munyaneza ni umuryango wo kwa Munyaneza kandi yezu muraho umuryango murakomeye umwami wacu ashimwe cyane reka nsabe hakuno namwe nimugire mutye ibyo biganza byose ni ibyanyu kandi uwiteka ahabwa icyubahiro ngaho mugaru banza wicare turacyafite byinshi byo kuganira yego maze ahasigaye utuze rwose ntakiri butuburane hano uragira ngo maze impaka iyo musanze kwa gakuru kandi uri kumwe no muri iyo nteko yibereye ku ruhembe rukuru uragira se nabike ndatuza nkanatekana yego cyane cyane iyo umuntu ari kumwe n'umwami Yesu aba ari amahoro ndamahoro mukanya abazi gukaraga neza baraza kuzigushyiriraho maze ahasigaye wumvugubwe neza rwose ngahiturize mwene data barakoze cyane kuganira neza no gusangira neza ni abahanga muri byo natwe tukaba abahanga mu kwimana amashyi ugize neza nayo nubwo ageze ku mashyi ariko nta kibazo wenda hari uko amasaha agenda yicuma agenda yiyongera nk'uko umubyeyi Mazimpaka bivuze abagendanye na mugarura bose mubagereho mubakire maze kandi n'abasangwa mubongere nk'uko umubyeyi yarabivuze n'ubusanzwe mugarura ntabwo yigeze ahezwa muri uru rugo kandi bavuga ko imirimo ibiri yananiye impyisi kandi twe ntiturizo ushobora kuba bari gutsirika inyota muganira ntacyo byishe niko mugarura karame kenshi ubuziraherezo ni ubwa nyagasani wahuye n'izuba ryo mu buganza yewe ntabwo ryari ryaburukatse ngo ni rya rindi rimena harya oya rimena abagabaga hano oya iyo uzi iwawe uza kwa tubireke nk'uko bimeze nk'uko bivugwa se ahubwo ntabwo twanahuye na ryo iryo uvuga nta n'ibyo twanahuye na ryo niyo mpamvu igitekerezo ariko utarivuga kuko ntahuye na ryo ujye kwa gakuru ahasanga Kennedy cyangwa Mazimpaka dore ko amazina yose ari amwe wa mugani nk'uko Kalisa yari abivuze
kandi n'iby'agaciro. Mazima ka muri iki gitaramo warantumiye kandi nanjye mpitamo kuzana n'abataramyi barimo Honorable Kalisa ageze amahirwe bahasanze bazi nabi. Icyo gitaramo turakirembetsa. Ndi kumwe kandi n'abandi bakuru mu muryango harimo Emmanuel, kandi buri gihe iyo tuje kwa gakuru tuza nk'abakuru. Natwe mu buberuka bwa Kinihira kwa Munyaneza tugira urwega. Tugira urwega turagika kandi imizinga yacu ikahura. Reka nsabe wa mukobwa rero ujye ukorera musaza we mu ngata afashe maze nuture. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amen. Nta basore ufite bo kwikorera se? Ntabwo bimeze ukuntu navuze. Navuze nti wa mukobwa ujye ukorera mushiki we mu ngata nako musaza we mu ngata yatari muri hafi ntiyigire imbere. Igire imbere wiheshe n'umugisha ku bakuru. Ugize neza. Mahoraho. Ashimwe cyane umwami Yesu. Uramuzi se? Waramubonye? Uramufite? Fatiraho. Nturekure. Karame. Ngububuki bwo mu buberuka. Yego. Buberuka bwa Kinihira umuryango wa Munyaneza wambwiye ngo nkuture. Iri ni ituro. Ni ituro kandi nk'umutware muri uwo muryango nta kuntu nta gutura. Ugize neza. Nibakumpera amashyi. Yemwe. Twashimiye umuryango ukibuka no gutanga ituro. Murakoze cyane. Do. Ngiri. Hanyuma se. Karame mubyeyi. Ni ikibindi ni intango. Yewe. Icyo ni ikibindi. Ni ikibindi. Intango nazisanze iwawe urantereka. Icyo ni ikibindi. Urakoze cyane. Niyo natwe turagushimiye. Murakoze. Mazimpaka. Kandi nk'uko nakubwiye ko turi kumwe n'abataramyi. Natwe turagira ngo muze kutwinjiza muri iki gitaramo. Tubabwire uko twakindikije none. Cyane ko umusibo n'ejo bundi hakurikiraho umunsi w'intwari. Nibyo. Kinihira mu mateka bitwaye ntiyasigaye inyuma. Urakoze mubyeyi. Iyo uganirije abo usanze kandi ukongera ukabashyira no mu mateka y'aho bari y'igihugu barimo, buri uba uganiriye neza cyane. Amen. Iki gihugu turimo twagihawe n'Imana. N'Imana. Ibyiza rero byacu byose tugomba kubitaka no kubirata. No kubiratira abandi abatabizi. Abatabizi. Ngaho reka nkureke. Nzi neza yuko ufite byinshi wari wabimbwiyeho ngo uhaye umwanya. Urakoze Mazimpaka. Ntabwo ndibuze kuvugira kuri rya turo nagutuye mbere. Aba bandi bagiye gukeza Rudahigwa yarayeguye u Rwanda Kristo mwami basumba bakagenda. Sinatinya no kuvuga ko baryongoreraga ku ntango y'abateretse. Abaciye akenge ho gato bakavugira ku ituro batanze. Njyewe sindu. Reka nsabe wa mukobwa azane na musaza we, ariko kandi bazane n'abakuru babo. Bakuru babo babiri bari iyi si. Uri butwemerere dukanure. Oya. Murebe muhweze. Nibyo. Ngaho urakoze cyane. Turashimye. Mubyeyi Mazimpaka, aba ni ba bakobwa mwagiye mudushyingira mu bihe binyuranye. Nanze ko baza kugusuhuza mu kivunge cy'abandi. Ndavuga intari ko baze bakwiyereke ko bashimye ingo zabo ndetse n'abagabo babo. Biranagaragara ko bashimye.
rwose ntabwo bari kuza ngo rero imbukuru uraho murebwa yire uraho kayite amahe muri beza pe muri beza ngo bari bakumbuye n'abanyarasenge n'ababyara babo ngo babakire yego maze bongere bisubire mu kwiganira n'abagabo babo reka nsabe niko enda hano akira akira bombi dore na urabona ari kwi kumwenyura ko badaherukanye mazima buriya hari umwanya wabo buriya buretse bazi neza yuko nibasoza hano buriya ibitwenge turaza kubyura handi birabarurumenesha bakumurikire ntabwo nari kubasiga inyuma uyu ugize neza cyane kandi Uwiteka akomeze kubishimira ubuki bwo rero ni ugusasira ijambo mwari mumpaye mubyeyi ni nk'ubwa mbere se urusenge rujya kumera rumwe ariko hamwe hakavamo umunyuso nibyo ariko se wa turi burwumve tukiri kumwe cyangwa se turaba turi twenyine urwo ngurwo ushatse warwumva turi kumwe reka dusangire niryo habinasangika kari igira hino igira hino maze ukabyara bugire ariko utamera nka wa wundi wacurije ubukwe bugatahira hari uwo nabonye ejo bundi nawe waramubonye neza cyane yari ipakapatse acyuza abantu umuntu nibyo kandi bari bacyuje ubu kandi inyota yari yose we inyota yari yose gutyo kare ahanyuzuriza ntabwo ari ukuyitegeka ariko kandi nayituye niwe nta kibazo naho harike ntaza kuyinywa nka databuja nayituye njyewe ushatse no gushyiramo agatonyanga ibyo se biracyabaho ugira ngo ariko umutima wa bamwe burya kristo yanesheje byinshi buriya na cya gihe umwenda uyu wari utambirije ahera igihe uvuyeho yego mugano karame inshuti ntashakira gushuka nayo ngize ngo waciye hahandi uradahawongeramo naho ubundi reka da naba nkubeshye ahubwo bakumera amashyi naba nkubeshye mugaru naba nkubeshye hari ko wabikora ndabizi kuko sinako nkuzi rwose nkuzi kuba uri umuntu rwose uzi gushyikiriza ibyiza kandi byuzuye yego urakoze cyane rero turagushimiye urakoze mubyeyi maze rero inshuti yanjye maze impaka nshimye ko munyinjije muri iki gitaramo cy'intore kandi buriya hataramo abakundana nanjye rero ndi intumwa y'urukundo nshimye ko umuryango wa gakuru wa Munyaneza irambye kandi irambanye n'iki gitaramo kirabigaragaza umuhanzi n'inshuti nkunda Rugamba yaragize ati ifuni ubagara ubucuti n'akarenge ubwo bucuti nibwo bwadukuye ikinihira tukaza tukagera ino kwa gakuru ariko maze impaka n'ubundi kugira isoko hambere hasi natumye nariyiziye mugarura nanone ndi ntumwa ya Munyaneza mvuga ibyo mu nshuti mvuga ibyo umubano mu bantu ariko ngeze ku miryango yombi rwose ndahimba ndataka ndatakara igishya uwo munsi
mubyeyi Kennedy urwo rukundo rwagiye rwaguka sindava ko rwakomotse ku Mana idukunda no ku mwami wacu Yesu Kristo ibyo bye ni ihame kandi ndakuka ako uwo munsi nagira ngo rukomeze rwere kandi rushubike imbuto ndetse tubavuga ko twabengutse umugeni mu muryango mwiza wa gakuru mubyeyi twafashe irembo nako twararisabye maze mbare twemera dore ko no mu kinyarwanda ntawe imana irembo turifatisha amashashi meza ndavuga inka zifata arembo none rero mubyeyi aho ingamba ziduhukiye zo kwirinda cya cyorezo ntabivuze kuvuga izina ndetse no hagati y'umunsi w'intwari nari ngarutse mubyeyi ngo dusubukure icyo kivi maze wa mugeni twasabye irembo muka ritwemerera tumusabe ku mugaragaro kandi mazimaka urabiza amako azaguha uyumva mwiramukanya wanabukije numva ibiganza byawe bitari bihungwabize bitari bungwingize cyangwa ngo bizikigingize murakoze mubyeyi se cyane nagira ngo nanjye ubwanjye mu mari impungenge ariko uza amagambo mugarura avuze mukanya mugaru karameshe yikoreje umusara aha urukundo se urukundo n'urwitangira abandi mubyeyi urabizi neza nkuko natwe tubizi yego mu byukuri urukundo nta cyaruta urukundo nta cyaruta urukundo bami kandi tubeshejweho n'urukundo hatari urukundo ntabwo twaba tukiriho ntabwo twatukiriho n'uyu munsi ntuba wakandagira tuba twaranabaye n'ibicibwa ariko kubw'urukundo rero muri uyu muryango rero wa gakuru harangwamo urukundo rwinshi rwinshi cyane aba bose ureba bicaye aha ngaha bose bagira urukundo reka nibarize umuryango umuryango mugari mpere no kuri abo twicaranye nabo hano mwumvise ikizindo uyu muryango wa Munyaneza mwacyumvise mugaru karame kenshi mubyeyi amagambo yose wavuze bayumvise ariko ngiye kubabaza ikintu kimwe nibansubize barabambohoye ese twemere ibyo basabye tubicumbikishe bamama murangwa n'urukundo nabo bazanywe n'urukundo tubemerera urukundo ruhame hagati yacu nibyo yego mugaru karame niba umwari ataranagera kure yaba yageze kure niba mugaruri niba mugarure abaretse kugenda tubanze turebe aho urukundo ruganisha urukundo nyakuri aho ruganisha mu magambo make twemereye umugeni abategarugori mwagendanye abo twari tubakenyeho niyo mpamvu twaje gusaba umwari ngo azaba umutegarugori wacu ariko abahari reka bayakongere rwose igihe imbere Manuel niwe mutwari mukenke mazima amaherena y'izo nyana umunani akubiyemo ahangaha ni ukugira ngo ave mu bushyo bw'iwacu yerekeza mu bushyo bwo kwa gakuru niwe mutwari mukenke yewe n'ibyangombwa byose by'abo bita rikodizi ukuntu izo zavutseho n'izo zavutseho n'izo zavutseho zaranakingiwe cyane
nubwo gushimangira baravuze ikingi rwose byiza umwisi wazo ari buze kukubwira ukuntu zakingiwe urakoze cyane urakoze cyane ngarura nyamuneka iyi barate muze kuyireba neza turaza kureba zitaba zarishwe n'uburondwe kandi bakagira oya maze nta burondwe nta gukuboka ku matako kubera umukino yego twarihaye oya ni nka zivuye mu batunzi ni nka zivuye mu batunzi murakoze cyane namwe murakoze mazimpaka muryango mugari rero ngira ngo ibivuzwe n'ibikozwe byose murabibonye basabye umugeni turamubahaye umwari Kevin turamubahaye yewe ndetse bakoye inka umunani bakuye amashyi maze yungikanye n'ari wacu n'impundu z'umuhungu cyane wazumvise noneho ndazumvise mugaru karame nshuti ntabwo nigeze nkuvuna sinakuvunnye ntiwamvunnye ntitwavunanye ntibikabe ariko icyo twari twasezeraniyeho kwari ukugira ngo tuze kugira ngo ikivi tujye cyose cyose umunsi w'intwari uzadusange natwe turi intwari mu miryango kandi umunsi nuyu umunsi nuyu nta kindi rero nakubwira ubwo ibisigaye ni uruhare rwacu ubwo twazakubwira igihe nitucyumvikanaho kikagera tuzakubwira tuzakugezaho ijambo dushaka kukugezaho keretse niba hari ibindi ushaka kongeraho ese hari ibindi bibindi ugiye kuzana se tube dukomeze nabyo bizaza aho ibyo nashaka kugera mubyeyi nuko wa mwana w'umuryango wa Munyaneza ibirori n'igitaramo cy'intore kirimbanyije kwa gakuru yari amaze iminsi mu butumwa bw'akazi yumva nawe yajya muri icyo gitaramo umubyeyi namuvunyishirizaga ngo nubyemera aza gusuhuze umuramutse dore ko ariko twe twamutoje mbere mugaru ukaramesha uti se wari wanamuzanye mwari kumwe oya ntabwo najyana umwana kumusabira n'ukuntu ibyo twavugaga byose tujya muri aka umwana yararaho yumva oya eee yari ari kuva hanze ageze hano haruguru i Kanombe yego ikamujugujugu iramusimbukana hafi no ku ijuru rya Rebero ni byiza cyane ubwo atumvise ibyo abakuru baganira ntabwo yareba abakuru bashyirana n'impa ibyo turi mu gukirana n'iki byose ibyo ntibikabe reka Kalisa sabye ko uwo musore yaza agasuhuza uyu muryango nibyo noneho wamuzana ndibaza ko ubu ngubu amaze gushira impumu yego nyarukira wede ikifuzo cyanjye ni ukwatamura aho nzandi hose iyo twicaranye andora murora tsubira guta banezerewe
bivuga ntugire ngo iranyorohera ariko kuko twizera Imana yacu iri buhagarane nanjye urabizi ko ngira amarangamutima menshi cyane niwumva ijwi rihindutse udatekereza ngo ni ikindi mwari uyu muryango wose uri abantu bose urababona abangaba bicaye wababonye ese hari ubwo wari wabona abantu bicaye gutya na gutya hano mu rugo umva rero niyo mpamvu nakubwiye ngo kubivuga biraza kungora cyane ariko reka mbivuge mwari reka mbivuge uyu muryango rero uturutse kwa Munyaneza Bernard tujya tumuvuga yumva neza na muzeho bajya muganiraho cyane ibyiza bakoranye ntamuzi nuko tubona kandi baraje tubona imbere yabo baraje bari kumwe n'undi mugabo mukuru tungana duriye uriya yitwa Mugarura namubona uwo mugabo wambaye amataratara yitwa Mugarura ntagize ngo agiye kuganira amagambo atubwiye yego twari twaratangiye kubivugana ariko ntabwo twari tuzi mwari ngusabye imbabazi ntabwo nari nzi ko ari uyu munsi pe ntabwo nari nzi ko ari uyu munsi ariko bibaye ngombwa yuko byose bikorwa tumuhaye ijambo atwibutsa ko yaje gufata irembo noneho twibaza ko ari ibindi naho ngo aje gusaba umugeni tuti ngaho sawa ati kandi ndasaba umwari nisaba ariko dufite benshi hano atoya atubwira rya zina ryawe rindi ukunda ari tubwiye turavuga ati uwo nguwo noneho do nabajije umuryango wose ku manywa y'ihangu nise urabona umwari rwose bitari bumugwe nabi ati reka ati ntabwo biri bumugwe nabi ati ni umwana kandi wari ugeze mu gihe cyo kumva yuko umutima we ugomba kunezerwa mwari tuba turakwemeye tuba turabemereye tubemerera umugeni tubemerera umwari Kevin barangije barakwa inka zamaze kugera mu rwuri inka umunani harimo enye zirari imfizi mu mahembe ni ukuvuga ngo bahaye agaciro rwose igikorwa cyo kuza
kugusaba bahaye agaciro kubaho kwawe mu muryango wa barangije bati uwo twamusabiraga arahari umwarika nkwibariza umuhungu witwa Munyane nako rapana Munyaneza bonisi umuhungu witwa Nizeyimana uramuzi ngo aramuzi irindi waburizi se ingaho tubwira irindi yitwa hatahari wa Nizeyimana benshi hano Nizeyimana Cesar mwa dore nguriya ari dore ko mwataza amashimwe ukabyara mwe dore na yanyinye ndayibonye pe uriya rero yari yababa yari utaragera ahangaha mwari rero urabizi ko ngukunda urabizi ko nagukunze kuva ukiri umwana muto wakuze nkureba nkuziho ibyiza gusa ibibi ntabyo nkuziho naba mbeye nkuziho ibyiza bye seza muziho ibyiza gusa nta bibi muziho mugabo igira hino ukabyara we unyemerere rero dore umwari Kevin Guyo umwari wakugendesheje iyo misozi ukamenuka ukazamuka ukongera ukamenuka ugatsimbuka imigezi dore umwari hari ikindi unsaba nta kindi nkusaba ngaho mwa ngiyavuye zivuga muvuzi mundu iyavuye muvuzi mundu iyagiye zivuga urwana waramushimye kandi mugabo washimwa ngiye ikiganza cyanjye kirashingana seza ntabwo nawe mvuguruje bibiliya ariko ibyo kwa Sezari ntabwo ari byo kwa Mugarura arayimpeshya ikimbagira isanga iyayo cyangwa bigenza nk'uko Rwabugiri na Rwanyonga se wa Rwanyonga yamugaye ati nagiranye cyakora basaza bawe Kevin baguherekeze maze yasimbuye amaze kuyigufasha hanyuma abasha namwe ntimuviremo aho abo ni baramube rero ntabwo bifuzaga ko umwari agenda ariko bakubise akantu nyine baramwenyura aho rero ni mu muheruga ari yihoberera umugore usubiraho mwarimu akazi kanyu kararangira wakwigendera nagira ngo rero nsabe umusore nawe yari akiriye ufite isoni guhobera umugore wawe ku kigero gishimishije guhobere maze uhambire nguhambire ingwi amashyi menshi cyane maze ndagira ngo reka musabe utere intambwe mukomeze mugende uyu mwambikire haruguru hariya hariya maze mbasabe bandika ati muse n'abigira hepfo gatoya abandi bigire haruguru kugira ngo ayimwambike nta wumuhagaze hejuru namwe mufite abanyu mbikire rero murebe ino nagira ngo rero wakire ikiganza cye cy'ibumoso ubundi uhitemo musumba zose umwambikiye umpeta y'urukundo kuva uyu munsi no kuva uyu munota amajwi yose tuzi
icyo mvuga maze mabwira ukuri mfite ku mutima Umwari mwiza uzira ikizinga nawe afite impano yateguriye sheri we aragira ati mugabo mwiza akiriye impano nk'ikimenyetso cy'urukundo kandi yiguhereye imbere y'imiryango yombi kandi ntacyo uzambura nangifite amashyi menshi cyane niba hari niwe ufite ishyari niho hahandara mujyanye warakoze ndagira ngo rero nibwirire umwari ko kuva sheri wawe yagera aha ngaha ibyo bamuhaye byose yabyanze ubanza ariwo yari ategereje ndagira ngo rero nsabe barumuna bawe bakube hafi wiyakirira umugabo wenda wowe ni umuharemera abandi yanze Imana irabitegetse wamutu
kwicara ku bibero byawe ukongera ukamukikira akiyibutsa kera uko byari bimeze ese kavi ndagije ushatse kwicara Kevin yambwiye ngo nkubwire ngo mu nzira ndende y'ubuzima mwanyuranyemo imisozi myinshi wazamukanye nawe amazi menshi wamwambukije nk'umubyeyi inzira zose mwanyuranyemo ibibazo ibyishimo ibyiza yambwiye ngo nkubwire ko agukunda kandi ngo aramushimiye cyane nk'umubyeyi yambwiye ubwiye ngo ntabwo azagutenguha arabizi neza ko Sezari azazanira indi nka y'ishimwe kuko wareze neza ndetse n'umutima we nureba icyo ngusaba kuko umukunda ukamukundwa kaza ukamugira uwawe kugira ngo atababara apari yavuze ngo uri umuti Kevin yambwiye ngo ikibazo cyose yahuye nacyo wabashe kugikemura cya cyumba gikomeye mwabanyemo undi muntu wese atabashaga kumva waracyumvishe niyo mpamvu yifuje kukwambika ikamba nk'umubyeyi akagushyira imbere y'ababyeyi bagenzi bawe kugira ngo agushimire ko wareze neza hanyuma rero Kevin Tantine Clementine yambwiye ngo tukuririmbire indirimbo igushimishe kuko nta kundi byibuze ari gutabaza bari hano ngo bumve niba byakunda koko ariko niba bitakunda kandi nabwo urugendo ruhire Nahabaza nyina titanti narihe azamubwira iki magashikike kevine yehengwa zagahoza kevine aba
nicecekere abarira ni mu yihanagure nicecekere murushero kumusengeshe azagura keneza murushero kumusengeshe azagura keneza urakoze cyane mukobwa mwiza uzagenda urwubake neza uzaba umukobwa w'intwari uzasuzugura umugabo uzubaha abakugana iyo yari impanuro ya mama wawe ndetse na tante wawe urakoze cyane mure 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 wararahiye mure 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 wararahiye gukunda ni byiza gukunda ni byiza na nyirira gicari yakunze uca mure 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 wararahiye gukunda ni byiza gukunda ni byiza na nyirira gicari yakunze uca
kugira ngo mugihagaze aho banze nakire umuhanzi wa Larisi.